Bishop Dogita, Fitumukiza wahaguruke, hanyuma utuzanire uwo mushumba tubone kumukorera. Ari we nitwa Reverend Yonasenze Robert, mfite umugore umwe n'abana babiri. Amashuri abanza nayigiye kure kure. Kwari uzamuye imbaraga, aho uzamutuma hose igihe cyacu cyose. Ni ukuvuga ngo uri imbata ya shobuja ari we Kristo. Iyo twe tuvuga siya kujya cisha
ngerageza mu izina rya Yesu mumbwirire ngo uwiteka kunyuze hejuru yibikugera geza aturirimbe aturirimbe indirimbo yitwa kuro I'm not
birabaye amagamba shizivuga we birabaye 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 amagamba shizivuga we birabaye ishyirahamwe ry'amatora abatista mu Rwanda yubahiriza kuko ari umunsi Bibiliya itubwira mu minsi mikuru aho Imana yategetse Aroni kuzana abana be akabambika impuzangano natwe mu ishyirahamwe ry'amatora abatista mu Rwanda tugira imyambaro impuzangano twambara nk'abashumba urwego mu nzego zitandukanye tugira abashumba mu nzego zitandukanye ku rwego rero mwene data Arubeli agezeho kuyobora surejo ya gicumbi ageze mu rwego rwo kwambara imbuzankano yambaye cyangwa se agiye kwambikwa uyu muhango rero ukorwa n'umuvugizi wungirije w'ishyirahamwe ry'amatora y'abatista mu Rwanda nyakuba wa muvugizi mwakwegera imbere imbere y'iri torero imbere y'abashyitsi mugakora umuhango itoro twuba karibu Hallelujah. Hallelujah. Mumfashe abafite igitabo cy'indirimbo 23 mu gakiza turarimba igitero kimwe. Bishop Dr. Cyprien wagombye kuba ubwo iyo mpano urayifite. Igitabo cy'indirimbo indirimbo za gakiza 23. Turarimba igitero kimwe mbere yuko nkomeza gahunda. Nureze ni gihe cyo gusarura mwabasaruzi muze vuba ngo sarure bisarurwa bye Yesu turakwinginze Say, mommy, we
ihoraho kandi Imana igira neza umugambi wawe n'umuteguro wawe ko mwami ufite muri gahunda yawe gukoresha mu murimo wawe urahambaye nta nuwa urondora ngo abishobore nta nushobora kuhagarika kucyo wagambiriye mana kushaka gukoresha kiyagisora mana mu gihe cyacyo nkuko umushumba mwami Imana yacu amaze kubivuga uyu munsi turahangaha kubwo umugambi wawe kubwa gahunda yawe mana tukabana babantu twakoze ibyo wakoze kera niyo mpamvu mana sabi yo akakanya uyu muhango wigaragaze nk'Imana turi bikoresho byawe kandi utugirire neza kandi ibyo wavuze ku mukozi wawe mwami ndingize muri akakanya bimuhame kiyoborwe nawe dushobozwe nawe usabye Imana data mu izina rya Yesu. Hallelujah. Prezida wa komite nyobozi Imana imuhe umugisha arakoze nkuko mu nshingano ze yazihawe na komite ya AEBR komite nyobozi mu nshingano ze uyu munsi turahangaha nk'intumwa za komite nyobozi ikora mu mwanya wa Assemblée Générale gukora iki gikorwa tugiye gukora uyu muhango yagize neza uyu munsi nkuko mwabibwiwe turahangaha ku bwa mwene data iyo nasenze Robert umwe mu bashumba bo muri region y'Amajyaruguru warusanzwe akora umurimo w'Imana ari umushumba wasengewe akemera kwiyegurira umurimo w'Imana Burundu uko twari dusanzwe tubimwita n'uyu munsi tubimwita nka Revera Pastere mwamubonaga nkuko mushumba maze kubivuga muri wa mwambaro w'akazi mwajyaga mubonamo kubera rero inshingano nshya yahawe na AEBR zo kuyobora akarere kivuga butumwa ka Gicumbi yahise yitwa Sure Jonare niko tumaze iminsi tumwita uyu munsi rero tukaba turahangaha kugira ngo izo nshingano cyashya yahawe na AEBR nubwo amaze iminsi abikora tumwita iyo zina ariko uyu munsi ku mugaragaro izuba riva noneho komite nyobozi yampaye ubwo burenganzira kugira ngo uyu munsi hamwe n'abandi turi kumwe tumushyire muri izo nshingano yahawe mushumba yabigize neza yambara wa mwenda mugiye kumubona uyu munsi nubwo utari wuzura mu kanya tugiye kuzuza none ndagira ngo nsabe Bishop Dr. Cyprien ari nawe yasimbuye ahaguruke niwe wahoze ayobora iyi Sure Region ya Gicumbi cyangwa se akarere ka Gicumbi kivuga butumwa hanyuma mwabyumvise haya atorerwa izindi nshingano biba ngombwa ko niyo nasenze robe aza kumusimbura ndinginga umushumba wa Regio Bishop Dr. Fitumukiza wahaguruke hanyuma utuzanire uwo mushumba tubone kumukorera ari uwo yasimbuye n'umushumbye muri iyi Regio y'Amajyaruguru nibagende bamutuzanire bamuzane hano imbere hanyuma dukore uwo muhango. Urabizi nta mugeni rero utagira nanone imperekeza barakoze Imana ibaho umugisha murakoze murangije umurimo wanyu nubwo ndi bakenere ari kume musubiye mu nshingano ndumva rero bamaze kumugeza hangaha nareba iteraniro hanyuma mukureba iteraniro nkuko narimo mbivuga mu kanya mu gihe yagenda gatera intambwe ku rwego arimo bw'uburevera
yarahiriye imbere y'iteraniro n'imbere y'abakuru ko yeguriye umurimo w'Imana Burundu kandi ko atazigera atezuka muri iyo nshingano kandi ko azagenda yumvira inama z'abakuru nk'uko uyu munsi tugiye kongera nanone kubimwibutsa ndagira ngo tumuhe ijambo we yivugire n'akanwa ke tutamuvugire yenda bitari ku mutima we ashobora kuba yenda yaratezutse muri izo nshingano nuko kuyemeza no kumvira inama n'ibiganza by'abakuru reka muhe ijambo atubwire mu nshamake akari ku mutima cyangwa icyatekereza muri izi nshingano n'imigabo n'imigambi ndagira ngo sinzi niba hari indi mikoro cyangwa muhe abanze yivugire n'akanwa ke kumbe rero bigiye gusohoka mu kanwa ke nk'umuntu uyu munsi tugiye gukorera uyu muhango marakoze nyakubahwa muvugizi wungirije wa IPR nitwa Revera Yonasenze Robert mfite umugore umwe n'abana babiri amashuri abanze nayigiye kuri kore primaire de ya Nyamurimirwa ashuri yisumbe nayigiye kuri college Baptiste Sylvestre Dokinigi mu ishami ry'ubukerarugendo amashuri ya bibiliya nayize ku kigo cya Institut Biblique de Chimbiri IBC ubundi kwiga muri kaminuza ya teoloji i Kigali East Africa Christian College mirimo nakoze nake Yesu umwana umukiza mu mwaka w'1993 nerejwe umurimo w'ubushumba ku ndira ya mbere tariki 5 z'ukwezi kwa 11/2019 kugeza 2010 nabaye umushumba w'itorero rya Nyabirehe 2010 kugeza 2011 nabaye umuyobozi w'ishami rya Nyakinama muri Regi ya Ruhengeri 2011 kugeza 2012 nabaye umushumba w'itorero rya Muhingo 2012 kugeza 2014 nongeye gusubira kuyobora itorero rya Nyabirehe 2014 kugeza 2015 nabaye umushumba w'itorero rya Nanga muri Regi ya Kingogo 2015 kugeza 2017 nabaye umushumba w'itorero rya Kabayanda Sister Regionale wa Regi ya Kingogo 2017 kugeza 2023 nabaye umushumba w'itorero rya Gisasa ariho navuye mpabwa inshingano zo kuba surejionari wa Gicumbi muri umurimo nagiye mburiramo n'ibigeragezo byinshi intambara nyinshi ariko umwami Yesu akomeje kunkomeza amfata ubwoko muri umurimo mwambera Yesu amashi menshi mu gusoza imbwirwaruhame yanjye kunda amagambo yavuzwe na Revera Dr. Martin Luther King umupasiteri w'umunyamerika aho yagize ati mu magambo y'icyongereza you cannot fly but run you cannot run but walk you cannot walk but crawl as long as you do move bishatse kuvuga ngo niba udashoboye kuguruka irukanga niba udashoboye kwirukanga genda niba udashoboye kugenda kamba kamba ariko niba uburyo bwose wakoresha ukuva namwe ukujana handi arakoze ubaha ubuyobozi bukuru bwa IPR kandi inshingano yanjye nzi yuko ndi umukozi nzakora uko nshoboye kose kugira ngo ngeze umurimo w'Imana imbere murakoze cyane Korinto amagambo nagira ngo ujyohore uyazirikana Pawulo ati nuko rero abantu bajye badutekereza yuko turi abakozi ba Kristo n'ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana kandi bisonga bishakwa kuba abanyamuravu aya magambo iyo nasenze Robert mu nshingano nshyashya uhawe ugomba guhora uyazirikana aho Pawulo akomeza avuga ngo nuko rero abantu bajye bagutekereza ubu turavuga Robert bajye bagutekereza nk'umukozi wa Kristo ubigisonga ubikijwe amabanga y'Imana kandi iyo umuntu abitse amabanga yashebuja agomba guhora ari inyangamugayo ndongera soma amagambo tubona hano mu rwandiko rwa Pawulo yanditse hariya mu rwandiko rwa kabiri Pawulo wera yandikiye Timoteyo ibice bibiri rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo ibice bibiri turasoma duhereye ku murongo
ndahera ku murongo wa mbere Paulo ati nuko rero umwana wanjye ukubere mu buntu bubonerwa muri Yesu Kristo kandi byo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi umenyesha abantu bo kwizerwa bazashobora kubyigisha abandi umurongo wa gatatu kugeza ku wa gatanu ujye ufatanye nanjye kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare wa Kristo nta waba umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubugingo ngo abe akinejeje uwamwandikiye ubusirikare kandi iyo umuntu ashatse kurushanwa mu bikino ntahabwa ikamba keretse arushanijwe nk'uko bikwiriye muri iki gice nanone umurongo wa 15 wa 16 ndagira ngo ukomeze kuzirikana aya magambo turagira ati ujye ugira umwete wo kwishyira Imana nk'ushimwa umukozi udakwiriye kugira ipfunwe ukwiriranya neza ijambo ry'ukuri murongo wa 16 ariko amagambo yamanjwe ataraye Imana uyazibukire kuko abayavuga bazarushaho gushayisha ndakomeza kukwibutsa kuzirikana aya magambo nanone tubona ku murongo wa 26 na kabiri kumanuka kugera hepfo kugeza kuri 26 nuko rero iyo nasenze Robert ndabona uracyari umusore Paul aragira ati nukuhungira rya gisore aho gukurikize gukiranuka no kwizera n'urukundo n'amahoro ufatanije n'abambaza umwami wacu bafite imitima iboneye murongo wa 23 ngo nyamara ibibazo by'ubupfu n'iby'abaswa ntukabyemere ntukigire wemere ibibazo by'abapfu uzi nawe ko bibyara amahane ariko umugaragu w'umwami wacu ntakwiriye kuba umunyamahane aho gukwiriye kugira ineza kuri bose ugakunda kwigisha ukihangana uganisha ubugwaneza abakugisha impaka ngo ahari nibishoboka Imana ibahe kwihana ngo bamenye ukuri aya magambo ndagira ngo ukomeze kuyazirikana wowe nk'umukozi w'Imana nk'umuntu uhawe inshingano nshyashya donyera sabe kuzirikana amagambo tubona hariya mu rwandiko rwa kabiri Paul yandikiye nanone abikorino abanyakorino ibice bine naso mu murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatandatu aya nayo ukomeze kuyazirikana uyatekerezaho nanone muri zishingano nuko rero ubwo dufite uwo murimo wo kugabura iby'Imana kubw'imbabazi twagiriwe ntiducogora ahubwo twanga ibiteye isoni bikorwa rwihishwa tutagendera mu buriganya kandi turagoreka ijambo ry'Imana ahubwo tuvuga ukuri tweruye bigatuma umuntu wese adushimisha umutima we imbere y'Imana ariko niba ubutumwa bwiza twahawe butwikiriwe abarimbuka ariho batizera ab'Imana y'iki gihe yahumishiye imitima kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza bwa Kristo ariwe shusho y'Imana utabatambikira kuko tutabwiriza abantu byacu ahubwo tubabwiriza ibya Kristo Yesu ko ari we mwami natwe tukaba abagaragu banyu kwa Yesu Imana yategetse umucyo kuvira uturutse mu mwijima niyo yaviriye mu mitima yacu kugira ngo imurikishe ubwenge bwo kumenya ubwiza bw'Imana buri mu maso ya Yesu Kristo ndasaba ngo aya magambo nayo ukomeze kugenda uyazirikana reka sabe babashumba babishupu muze dufatanye gusengera mwene data kugira ngo apfukamire y'uruhimbi rwawe bya byiringiro bye mwami ukomeze kumeza imbere yawe ko ari wowe uzamuha imbaraga aho uzamutuma hose igihe icyo ari cyo cyose kandi ibyiza byose wahaye abatubanjirije ibyo bagiye baremesha amaso yabo imikumbi bayoboye bakabibona iyo migisha yose wahaye abakozi bawe batubanjirije niyo twatumye ku bigo by'amasengerope kugira ngo ababiremesha amaso bazanezezwe n'umuhamagaro muhamagaye
Tusabye Imana Data mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Imana yacu, Imana nziza, uri mwiza kuko niwe utanga umuhamagaro. Turi imbere yawe, turambika ibiganza ku mugaragu wawe wahamagaye, iyo nasenze. Yasenze iyo mu ijuru, azakomeza gusenga iyo mu ijuru. Reka ujye umushoboza, reka ujye umutabara, reka ujye umuha umutima w'imbabazi, ujye umuha umutima wo kwihangana, ujye umuha umutima wo kumenya ijambo ryawe. Avuge ari mu ijambo ryawe, kuko muri iyi minsi ya none ndatumiza abenshi ari benshi bihangishijeho, bakavuga ibivuye mu kanwa kabo mu bigambo byabo n'ibitekerezo byabo. Ariko niyo nasenze, reka ujye umwanya Data mwiza, ujye umuha umwanya wo kwigira mu byanditswe. Asobanura ibyanditswe uko bikwiriye kuko amahoro yatuza muri uyu mwiza. Ndagushimye Data mwiza, reka abe icyitegererezo cyiza mu murimo wawe. Guhagarara kigabo, avuge Data mwiza ubwiru bwawe, kandi ahamagare benshi kugira ngo bahindukire maze bave mu byaha, bakire agakiza tubonera muri Kristo Yesu. Icyo ni cyo umuhamagariye muri iri torero, icyo ni cyo umuhamagariye Data mwiza muri AMB, icyo ni cyo umuhamagariye imbere y'intebe y'imbabazi, kugira ngo Data mwiza urya munsi azafite byinshi birata imbere yawe. Reka ube umutima ukunze, umutima w'urukundo ku ntama igiye kuyobora, igiye gukomeza kuyobora, kandi bajya bamwumvira muri byose. Mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, icyo nzi Data mwiza ni uko agiye kubayoboza urukundo n'ubugwaneza, kandi ashingiye ku ijambo ryawe. Reka twese Data mwiza uduhe umutima wo kwihanganira ibitugerageza, ahubwo dukomeze kuba mu masezerano y'ijambo ryawe uko ritubwira uko tubikoresha. Haba icyubahiro aho imbere yawe, aho imbere ugire neza, dukomeze kubona abashumba bitegura umurimo wawe ejo hazaza. Turabakeneye kandi barahari. Komeza Data mwiza, ubahe inyota yo gupfuka aha ngaha kuko umugaragu wawe apfukamye, ubahe inyota yo kwambara umwambaro Data mwiza. Reka umwambuke gukorwa, bagiye kutambika umwambaro w'u Rwanda, maze imbata ya Kristo Yesu, imbata y'isumba byose, kandi aza gukira mu bihugu byose, mu izina rya Yesu Kristo Data mwiza. Amen. Uwiteka Mana yacu, uri Mana igira neza. Bene Data wamumenye kera, uramukunda, uramutoranya, ni munsi rero Umwami ari mu nshingano zawe, ari mu butumwa bwawe. Ndamusengera nk'uko abagaragu ba Imana bambanjirije bamaze kumusabira umugisha, bamwaturiye Imana byinshi. Ndinginze Data, uyu mugaragu wa Imana muri uyu murimo ntakawugiremo inyota. Mwagurira imbago, mwagurira ibikorwa, mwagurira visiyo mu murimo wawe, umuha imbaraga w'inkomezi. Mu izina rya Yesu turahagarika imbaraga zose za Satani, turahagarika imbaraga z'umwijima. Uko ugenda ukomeje Umwami ajya agaragara nk'umukozi wawe wujuje ibyangombwa byose, haba mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri. Dore n'umusore Imana muri imwe ku ijambo ryawe rivuga ryari rya gisore, hari byinshi Imana biri kugenda bikura abakozi bawe mu murimo Imana mu nshingano bitewe n'isi kugenda ihinduka. Ariko wowe turamusengeye Umwami, turamusabira imbaraga, turamusabira ubukire, haba mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri. Ukomeze kumugirira neza, umuhe ubwenge mu byo avuga, mu byo akora, mwe gushuka Umwami, mwe gutera intambwe Data mwiza muri byose. Kandi Imana nuko nanone abakubanjirije bagize ubutwari, bakagira imbaraga, bagashobozwa nawe umushoboze Imana. Ushoboje ba Pawulo, ushoboje ba Dawidi, ushoboje ba Eliya, mu izina rya Yesu Imana yiyagure. Usabiye byose mwigingi Data mwiza, abazasanga bose Umwami babo barayiki, babayobozi mu nzego zose zitandukanye, uzajya wamubona nk'umukozi wawe Umwami, umwakire nk'umukozi wawe. Usabiye umugisha, tumwakiriye umugisha mu izina rya Yesu. Data rero turamusabiye Umwami kumwagurira imbago. Raporo nziza atatanga ageze imbere yawe, mwaturiyeho nanjye nk'abagenzi banjye mu izina rya Yesu. Amen. Robert, iki ni ikimenyetso cy'ubugaragu, kandi umugaragu mwiza ahora mu rugo rwa shebuja,
akora ibyo ashinzwe ashitse inshingano se ashinzwe akaba mu rugo rwa shebuja akarubamo ubutazaruvamo mana komeze kuba umugisha burero nukuvuga ngo uri imbata yashobuje ari we Kristo kandi uzabe mu rugo rwe ubutazaruvamo ndagira ngo umufelicite murangajwe imbere na Bishop Perezida wa komite umufelicite hanyuma ari kumufelicita umuryango uraza nabo bayigera hafi hatagira umudutanga umufelicite umuryango niwe wagera hafi madamu n'abana ntabwo imana ituma ikoresha iberi ngo ituma umugabo wenyine ituma gufi hanyuma tubasengere rero dukoze uruziga tubazengurutse rugaragaza ubufatanye n'ubumwe ntabwo uri wenyine ari twe turaha n'abandi bari hirya no hino tugaragariza umuryango ko turi kumwe namwe muri uyu murimo muri izi nshingano reka nsabe umuvugizi mukuru asenge hanyuma na Bishop Dr. Cyprien Wasenge basabira uyu muryango lakoze data mwiza shimwa kugwe umunsi umunsi mwiza umunsi w'umugisha umunsi wemeye ko umwana wawe Niyona Senze Robert data akorerwaho umuhango nk'uyu nguyu kuba data yaratoranijwe nawe nuko wamubonye nk'urugingo rw'ingirakamaro ku murimo wawe murimo w'agaciro nawe wamubonye ngo w'agaciro shimwa kuko wabikoze utyo izina ryawe nirihabwe icyubahiro umwana wawe ari muri uyu murimo akeneye data umuryango wo kumuba hafi ndagushimira ko wamurinze kuba ingumba data we n'uwo wamuhaye ngo amubere umugore shimwa kuko wamurobanuriye uramutoraniriza abona umugore mu gihe data arabo tuzi batabona abagore wamugiriye neza tuzi neza ko data itorero ryawe ritangirira mu muryango mukozi wawe wamugiriye neza kuko wamwegereje itorero ry'ibanze kugira ngo data ubone uko umugirira neza shimwa kuko wamuhaye urubyaro ndakwinginze kugira ngo abose wemeye ko abana nawe muri uriya muryango bahane umugisha data bakomeze bakure bakore bagukorera kandi icyubahiro cyawe ntikikabure muri uriya muryango aho batuye ku musozi uje ugaragarizaho ubwiza bwawe ubamurikire kandi uwiteka haboneke benshi kubera ubuhamya n'ubutumwa babonye kuri uwo musozi buzanywe nabo bahawe nawe maze haboneke benshi bihana bahinduka kubwo gukora umurimo wawe kandi icyubahiro cyawe cyamamare mu izina ryawe data ugira neza nguyu hano imbere yacu hagati yacu ari kumwe n'umuryango we ndakwinginze data kugira ngo umurerere umuryango aba bana tubona data bazakurire mu nzu yawe bazaje bahora iteka ryose baguhesha icyubahiro bahagarareho kandi bo data na mama na papa ubahane umugisha cyo tuvuga impinduka zihora ziba iwabo kugira ngo data abone uko batanga ubuhamya kandi babukwiragize bugaragaze gukomera ku bwami bwawe bari hano data bari basanzwe bakora uyu murimo ariko noneho urabishimiye ubambitse ikamba yerekana yuko wabemeye kandi ugiye kubakoresha iby'ubutwari ndagusabye data kugira ngo iby'ubutwari wageneye abawe ukunda kandi wemera bibomeho iteka ryose kandi data abazababona bazabavomeho iby'umugisha babibandebereho muri byose tuzahore tuvuga tutishimwa himbazwa kuko wakoze ibikomeye mu muryango we kandi wamugize urugingo rw'umugisha ku itorero akorera icyubahiro cyawe cyamamare aho umukozi wawe ukunda ugira uruhare mu kubaka igihugu cyacu data ushishikarira gukora
kugira ngo habiterambere mu bandi aturanye n'abakorana n'ababana nabo maze data ubwiza bwawe busabe mu gihugu cyacu nawe yagize uruhare muri uwo musada urakoze gukubyemeye dusenze dusaba twizeye kugiye gukomeza kumukuza kumuba hafi no kumuhindura amateka bitaragerwaho nabyo bigerweho byiza byatuma ukomeza gushyirwa hejuru ni mu izina rya Yesu umukiza dusenze urakoze amen tuki kikije umugaragu wawe numu fasha we ndetse n'urubyaro wabahaye tugumye kukwingingira kugira ngo ubwiza bwawe bubagote ukoresheje ubwenge bwawe bwite aho bagaragu bawe umugaragu wawe ndetse n'umusha wawe n'urubyaro wabahaye bahambye wowe umwuka wawe wera wuzuze umwuka wawe wera yango data wera abashoze guhagarara abadatsinzwe n'uriganya kwa satani hari imbaraga zizabarwanya hari imitego satani azabatega hari ibitagira umumaro data wo mu ijuru satani yabasha kubashukisha ariko turakwinginze kuko ubwo imbaraga z'umwuka wera wayikoresha ndetse data wo mu ijuru yubakirira inzira kugira ngo batambuke wee mwami imana kugira ngo babashe data wo mu ijuru kubaho umumaro mu gihe nk'iki aho satani ariganyisha abantu benshi igihe cya none kandi uburiganya bwe ukaba mwami burimo gusatira itorero bandi imbaraga data z'uguhagarara badakebakeba batabasha data wo mu ijuru kwigisha ibinyoma z'ijuru inyigisho nzima inyigisho zitavangiye inyigisho zitari z'amanjwe inyigisho mwami zitari z'ubuhanuzi bw'ibinyoma ahubwo data wo mu ijuru wigishe inyigisho nzima reka komezanye natwe kandi ukomeze kubashyigikira ukomeze kwagura umurimo ubahaye ubashinze baha abakozi bazima abo ubahaye gufatanya nabo nabo tubasabiye umugisha ukomeye kugira ngo data bazamubere amaboko bamubere abagiye inama bazima bamubere abafatanya bikorwa ndetse bafatanya umurimo b'ubwenge buzuba imbaraga z'ijuru buzuba umwuka wera kugira ngo data bafatanirize hamwe kuzamura ibendera ryo kunesha ku bwami bwawe muri iki gice cya gicumbi izina ryawe rihabwe icyubahiro nuko tubasengeye dusengeye umudamu by'umwihariko imbaraga zo gushyigikira umugabo we kugira ngo data umurinde kuba nk'abandi badamu twagiye dusoma baciye uwera w'Isiraheli intege abatware babo bigatuma banamuka turasenze cyane ngo umwuka wawe wera ahange kuri uyu mubyeyi maze data wo mu ijuru azakomeze kubera umutware we umufasha ukomeye wo kumushyigikira wo kumusunikira cyane cyane mu nshingano zawe kandi mu nshingano zawe ndetse no kumufasha no kumushyigikira kugira ngo data wo mu ijuru akomeze mu muhamagaro we wamuhamagaye atabashije gusubira inyuma ngo akebuke inyuma mugirire neza uru rugo data wo mu ijuru ururinde ibyonyi ururinde imbaraga z'umwijima ururinde data wo mu ijuru abarwambanira bacu ayo mutagira ikizinga ibane namwe mwese none nibihe bidashira ndasaba Surejo abakristo n'abayobozi cyangwa abashumba n'abavuga butumwa muri Surejo ya gicumbi muhaguruke ya gicumbi mugire mu rutya ndebe ko turi kumwe haleluya haleluya ko mutari kugaragaza ko mwishinye haleluya amen amen noneho aba bishop bombi yakuha bishop kubeshya Cyprien ubonye murumuna wawe wo kugufata kuko gusimbura reka nkoresha iyo jambo nihuse nanone bishop w'amajyaruguru mwarimu mufite ariko muri inshingano abaye mushya
ndagira ngo noneho njyewe ngiye kumubaha hanyuma mumpere bariya ba Kristo barabona ko adashonje kugira ngo batazamwicisha inzara kandi bajye kumubera nka Bawuri Baroni na ba Yosuwa na ba Isirayeli ku rugamba abamareki ni benshi cyane murabizi barateye n'ibyonyi ni byinshi uyu muryango ukeneye abagabo nk'abande nka Baroni na ba mwakiri mu izina rya bariya bari hariya kandi batwemera ko batazamwicishira kandi ko bagiye kumufasha mu gukora uyu murimo ukomeye umujyane hanyuma nibamara kumwakira murabugarura hano hamwe na madamu wawe ndabashaka kumuhagarara hariya
twifuje wikaze umushumba wacu twamuteganyirije intama yo kugezajya itanga gafumbire kugira ngo nahinga imboga tagafumbire kaze kumufasha Imana guha umugisha murakoze itorero rya Nyarurama twamutegurira impano nyinshi zitandukanye ariko arabanza impano y'itorero twamuteguriye ndifuza ko twayimuhereza n'izindi bazizane tuzimuhereze Oni barangiza abagize umuryango abashaka gutanga impano y'umuryango nimwe murakurikiraho koze nakafuta kanya gatoya ngiye nkuhagarariye umuryango mugari wa Robert mbere nuko navuga nitwa Dr. Rutayisire Safari ni umuganga Robert agitangira kuba pasteur ni muri umuna wanje ariko twari dufite umubyeyi bakimu pasteur bwa mbere yahagarirwaga n'ababyeyi mama na papa natwe tukaza ko na mudamu ari yagashatse nirango aba pasteur bwa mbere muzehe uko yajya kura agenda agira kwigira imbere mu gusenga cyangwa se mu kubona promotion mu bijyanye n'ijambo ry'Imana harimo ko umuntu yakwiga umubyeyi wamuherekezaga yitabye Imana umuze yarashaje mukecuru nawe uri hano nawe arakuze cyane agiye kugira imyaka 80 mu rukumba ko umuntu ufite imyaka 80 kuza biragwa none mwamuzaniye impano twamuzaniye impano twayimuhera rwose impano turayimuhaye kandi twishimiye uburyo umuntu agenda atera imbere atera intambwe zakomeze kandi abikomereze mu gusenga murakoze bere bango bemeye kugutanga baguha itorero rya gicumbi nkuko Aiberi yari yabigennye ariko baracyakuzirikana baracyagushyira ku mutima niyo mpamvu nsaba abadiakoni ko begera hino twagushyikiriza umwana w'intama itorero rya kugeneye hanyuma mu mpano urakira impano y'umuryango wanjye wakira impano ya Korali Safari Njema wakire impano ya kontabure w'itorero wakire n'impano ya sekreteri n'izindi impano zaturutse mu gisasa ukomeze kugubwa neza mu izina rya Yesu amen amen ubikoze neza rwose imana iguha umugisha abandi ndetse no mu izina rya Karasi guturigana muri class imwe twamuteguriye impano nge nazanye n'umunyeshuri twigana reka tumi impano akira impano tuguhaye Vera Antoni uyu ni umuhungu wacu muri batisimu n'ukuri pe ari gusenga yambwiye ngo umuhungu wacu aho Imana igejeje ikora turayishimiye haleluya nazanye impano yibase ikora imirimo myinshi yakoze niyo mwiboneye mu byukuri iyi mpano nizere ko yayakiriye niyo twamugeneye arambwira ngo uwo ni pare ngo mufumbatize niyi ba byose muri uru rugendo mu byukuri dufite abana 200 twabyaye muri batisimu haleluya yambwiye ngo uyu niwe mfura tubonye arabiza rubera aho basenganye iby'Imana yavuze no kubikora izabikora Imana ibahumisha